Ndashaka mwana ko usomera iyi baruwa. Somera, njye ntabwo nzi gusoma. None se abandi bamenye gusoma aho bagiye? Nose ngiye ko papa yambwiye ngo njye kurega ndagira inka ziwe. None se warushyira inka yanjye ikarusoma? Sha somera, sha rabe, ndi kukubaza, somera none, somera. Inka Uratuma iwacu dusoma ziravuga. Nyine narusoma, atuma dusoma nabi. Ngarusome nyine neza mwana, ndakugurira akantu, soma. Ariko uramutse umbeshye ore, tariki 19 z'ukwa karindwi 2020. Komeza. Utangiye kubihakana se? Soma mwana, gira vuba. Wabakira Mwana, ubwisomere niba ndi kukubeshya. Soma mwana. Umukunzi wanjye nkunda mbere na mbere, mbanje kubasuhuza. Yambe yambe. Ndabakumbuye cyane pe, yambiwe muri metero ariko. Niyo mpamvu ngiye kukwandikira imitoma. Iyo nkubonye urukundo rwuzura amajipo. Mpaye inka. Si nibyo byanyu murakundana burya, njye nabimenye. Niba waba ufite imyaka ica amashuka nzagukunda. Ngatangara impamvu urana umufuka mu maguru kugira ngo udaca amashuka. None umva ngo niba waba utaborosa nagusoma, amaye nka data. Ubwo ashatse kuvuga iki? Nose nta korogate ugira? Ubwo ashatse kuvuga yuko ngiye ndwaye ibibembe mu kanwa. Wazagiye kwivuza se? Okay, gumya usomere, nabaretse. Mbo nguze kuza duhurire munsi ya cya giti cy'umutini, nguze wambaye ingofero kugira ngo papa ataza kumenya ko ari umusore ngiye guhura nawe. Wajya wamemba sindaje kugusomera. Okay, hita umereza kanjye no kumureba. None se? Kamite njye no kumureba. Ese ugiye utumaze mwana, inzara nizo kundya, wagiye uri igisambo. Mo kumarane mwana, kumarane. Wihute ariko nawe.